kiraza Yosefu baramudiha ariko bamudiha Imana ikamuvugisha ati mwana wanjye ni kumwe nubwo bikomeye ko nzabyo umwana nzakugirira ne nuca mu mazi ntabwo azagutemba nuca mu ntabwo uza uyicije Imana umugi very good ariko no kumudi Imana yabyeme nimushaka mu gikiri agatima kagite tubibyaza umusaruro ariko no kumudi wabona abantu bava ku Kibuye Inyange Irwamikeri za Kivumu za Bwishyura za Rubengera za Musongati za Kivumu hirya ngiyo za Imana bavanayo abandi bagumishayo ntimuzibagirwe wabonamo abantu bavuye za Gisenyi za Kibirira za Satiski za Ramba za Rwerere za Mutura za Kayove za Kanama za Giciye za Cyanzarwe hirya ngiyo mwarajegeye ibageze Kinyinya muri Gasabo mu City muramenye ntimuzibagirwe hano wabonamo bavuye mu Ruhengeri za Nyamutera za Nkuri za Cyabingo mu Gataraga za Nganda za Kidomo za Butaro za Kivuruga za Patinasi bavanayo za Nyarutogo abandi bagumishayo ntimuzibagirwe za Giti za Gikoro za Cyungo za Kajyayo hirya ngiyo za Kinihira ibavanayo abandi bagumishayo muramenye ntimuzibagirwe bana bavuye mu Mutara Imatimba Karangazi Rwemasha za Muhura za Kiziguro hirya ngiyo mwarajegeye ibavanayo ibatoje Kinyinya ntimuzibagirwe ngaha wabona bavuye za Bugesera za Mayange za Ntarama za Mbyo za Nyagihubika za Kanzenze za Kabukuba epfo ngiyo ibavanayo wabona bavuye za Gitarama za Ndiza za Nyabikenke za Kiyumba za Ngaru za Bigezi ibiri za Taba hirya ngiyo mwarajegeye za Kiyumba ibavaza Buringa za Ndusu ibava ntimuzibagirwe mwambara ibitenge bya musazi Mana ivana hiyo myako izana Sosofone Gisire yari Java Superi wa Gisire baya Borodero Koronero Ibubu ibaze mwerishe mwetacomeka shinjagira barireni kwa mfakoshe nemegiri bani guhamarinete nta kibani takoze iravuze ngibuka ibintu by'imbaraga nagukoreye nurangiza ushimire ibintu byitwa imbaraga ungaruka uzumwe ko bameze ngo yerekere isheke atarabageraho ngo ageze isheke mu Bibiliya avuga ngo ashakira bene se arababura ngo ababuze ngo abona umuntu wagendagenda isheke aramubaza ngo ntabwo wandangira bene data aho baherereye aramubwira ngo bahoza aha niho bahoza barahantu bite Dotani erekere Dotani urabasanga Dotani Bibiliya avuga ngo yerekere Dotani atarabageraho bamwitegera akiri kure barabwira bati dore ngako karanisha umva ko bafite nza umva ko bafite amasezerano umva ko banahanuriye ngo tuzakikubita imbere nimureke tugafate tukaribate tukice turebe izo nzozi zako aho zizasohorera ndaguhanuriye nta munyamumaro ukamere yo gupfa uri gushima y'umuherugisha uko byagenda kose uko baroga uko bakohereza amahembe nta munyamumaro ukamere yo gupfa ababyumvishije haleluya abagezeho bamwambura bya biryo ngwigi baramufata ngwigiye bagiye kumwica Robeni muhe ziraza aravuga ngo hoya benega nimusigeho aya ni amaraso yacu nimureke twe kumuhwa turashimira Imana itabara ibiduhanya bihari naho byagiye mama naho byagiye papa naho byagiye ikaguhagararaho agatima kakaba kagite iyo kagitera no kumurimo we kamura ku Mana biracyashoboka iyo agatima kagitera uko byagenda kose ku Mana bibigisha ngo barangije baramureka nubwo tumuretse tumutera umwobo aho ngo hari umwobo wagenewe gufata amazi kandi ngo ari umwobo muremure bari bazi ngo harimo amazi ngo amazi aramwica ayiwe kumva amazi Imana yakabije mu kera ndaguhanuriye amaboko yose yakujugunya Imana itakuvanye ukuboko kwayo aho yagutahitwa mu mugambi w'Imana yafashwe na none amaboko yose yakujugunya Imana itakuvanye ukuboko kwayo aho yaguta hose yitwa mu mugambi w'Imana eka nongera nakaka ishobora kutabana nawe mu kigeragezo Imana ikajya guhagarara mu cyari kukwicira agakumva n'umuhanga ishobora kutabana nawe mu kigeragezo ikajya guhagarara ahantu cyari kuzakwicira Daniel mu kigeragezo yari wenyine yagiye guhagarara ku mwobo w'intare aho zigomba kumwicira ku itanura ry'umuriro abahungu batatu Saduraka na
Bibiliya avuga ngo Robeni aza ku mwobo ageze ku mwobo asanga umwana ntarimo atera hejuru ararira avuga ngo niki ndabwira papa ko umwana atari mu mwobo bavuga ngo ceceka sha inyamaswa zamuriye umva ko bitenza umva ko bita amasezerano umva ko zamuzamura atakufa yapfuye dore ikimenyetso dore ikanzu Robeni abonye ikanzu abona ni iya Yosefu arangije Robeni ararira kubw'iyi kanzu abonye nubwo Robeni arize ni amaraso y'ihene umwana agatima karacatera turashimira Imana itanga ihene bakayijya ku rushete njyewe nawe agatima kakaba kagi urikira Imana umugisha iyi kanzu bayishyira Yakobo babatumva muze bakabita amasezerano byarangiye yapfuye tuhasanze ikanzu reba ko ari umwana wawe Yakobo ayibonye arayimenya aravuga ni ikanzu y'umwana wanjye inyamaswa zina zizaraburiye nzarinda njya mu nda y'isi nyibuka umwana wanjye nubwo muzeharira ni amaraso y'ihene umwana agatima karaca niba kagitera no pomurere we kamurari iyo kagitera biba bigishoboka wikwiheba Yosefu ngo bagenda bamugurisha bagenda bamuhererekanya kugeza ubwo yagereye muri Egiputa haza jenerali witwa Potifari amubonye aramukunda aramugura nubwo amuguze ukuboko kw'Imana kujyana nawe amuhereza akazi ko mu rugo gasanzwe n'ibyo atazi Imana irabimwigisha Potifari ati naguze benshi uratangaje sha ahubwo umutungo wanjye awivukaje umuyobozi w'umutungo wanjye atari amashuri atadepoje atagiye muri televiziyo nari nzi icyo yita ukuboko kw'Imana igihe kirajya Potifari ajya mu butumwa bw'akazi mu mishoni akigenda Satani azamukira muri nyabuja wa Yosefu uyu mugore yuzura ubuhehesi abwira Yosefu ati ndagukunda Jeff we I love you ninagupenda sana Yosefu ati mu izina rya Yesu abasimu bashya reka uri umugore wa bose umugore ati humura shobuja ntabwo ahari fatiraho naza ntabwo azabimenya Yosefu ati nubwo bose atabimenya hari iyantabaye bagiye kuntwara agatima kakaba kagitera n'ahangaha irimo kundeba bantu banyumvishije tugomba gukiranukira aho bareba n'aho ugikije Imana umugisha haleluya Yosefu arabyanga baje Yosefu atitaye indonke arabonamo Yosefu atitaye ko umugore yamwambika kosime y'igifungo kimwe atitaye ko yamwambika cobo atitaye ko yamwubakira ubuzima burambye Yosefu arabya abanyumvishe namwe mujye mubyanga batabategeye ku buzima murimo batabategeye ku myaka mugezemo ngo murashaje mwabuze abagabo batabategeye ku bushomeri mujye mubyanga hari Imana ihindura amateka unyumvishe Imana imutegurisha tera haleluya bigarama bahoga agahora bimubwira arabyanga ariko Bibiliya avuga ngo Yosefu yari mwiza hari agatabo nasomye kavuga amateka ya Yosefu batanze urugero bavuga ngo iyo yatambukaga agatambuka ngo abantu baruguhata ibirayi ngo bahitaga bose barangara bagahita bikata intoki Yosefu yari mwiza Yosefu yari mwiza kandi umuntu Bibiliya ivuga ngo ni mwiza aba ari mwiza aba ari mubaye Yosefu yari mwiza urabyumva neza mu gihe kirajya yinjira mu nzu agiye gukora umurimo we nk'uko bisanzwe Bibiliya avuga ngo muri iyo nzu nta n'umugabo wari uhari nyirabuja aramwinjira avuga ati ndaguhendahenze turyamane arabyanga mwabyanga nyirabuja ati n'ubu byanze ndakwifatira ku ngufu nindangiza mbyikorere Yosefu ati nta mpamvu yo gufatwa ku ngufu ndakizwa n'amaguru bahita mwigifura ngo atangiye kwiruka nyirabuja arambura ukuboko ngo asingira umwitero Yosefu ati Imana ishimwe wo gutakaza agakiza nzata imyitero ntiyayiguhera ubusa ariko agakiza niyo uguye hari igihe ugaruka bagukuye amenyo byana umwitero hari Imana yambika ndacyayifite Yosefu arahunga amusigira umwitero Yosefu acaho nyirabuja wabonye Yosefu ahunze isoni zimukoze arangije atera hejuru ararira ntiwamuheburayo wamugurano n'agasuzuguro ahita shabuja agiye aranyihereranye ngo turyamane none ndabyanze ndatatse arahunze dore ikimenyetso mbibutse yuko no mu Rwanda twemera ikimenyetso nushaka bakubeshyera ikizima ni ikimenyetso twebwe ntabwo tureba imbere tureba inyuma iyo twagufatanya ikimenyetso ni gahunda usibye n'iyo gahunda niyiraza
baramufata bamufata afite nza afite iki nimushaka mwikiza agatima kagitera afite iki afite amasezerano Imana yabyeme baramufata kandi yarasenze yarakoreye Imana baramuhanuriye kuzamuzamura Imana yabyemera bamufata cyenyeye Imana yabyemera usibye no kumufata n'igiti kiraza Yosefu baramudiha ariko bamudiha Imana ikamuvugisha ati mwana wanjye ni kumwe nubwo bikomeye ariko nzabyo umwana nzakugirira ne nuca mu mazi ntabwo azagutemba nuca mu muriro ntabwo uza uyishije Imana nk'umugi very good ariko no kumudi Imana yabyeme nimushaka mu giciri agatima kagite tubibyaza umusaruro ariko no kumudi aho nashakaga nahageze umuntu yumvishije kuba umuntu abyumvishije hejuru y'icyongereza cyangwa igifaransa naje bigerageza ntaho yaciye kandi icyo gikundira yangaje abatica bakutwigisha ametresse irabashaka kandi icyo gikundira ntibashaka kujya uyagiye ngomba kubashakana yagiye amatabo uyajya zamuhura na za kizigo ni wowe mu rugo yabashaka yagushakira abatica bawe bakakwigisha yabakwigira abashaka kandi madamu umugabo wawe yakubera diregiteri ariko nawe bamubera diregitirise abana bakubera abaporofu bakakwigisha kandi ntawe wivovotera tica iyo mwivovoteye aguha icyo bita wikendi ukazagarukana n'ababyeyi ndabona abantu batabwira ariko abana barabyumva baradashaka ni no muri bamwe cyane iyo wivovotera tica azaguha icyo bita wikendi ugahukanira mama cyangwa papa iyo ukabarira kwivovotera na gusi biza gusi usiga biga kaminuza none ufite gusare yo ugira ute uriyishyurira wishyurira usibye n'iyo utsinda isomo kurisubirisha uraryishyura biga neza rero mbibutsa ko Imana ivuga itangiriro ikavuga iherezo hagati hagira ibanga hagati ntihavuga gusa umukobwa Imana ibwira ati mwana wanjye nzagukorera ubukwe kandi nzaguha urugo rwiza urugo rwawe ruzifuzwa n'uwari we wese ati amina nzajya nakira abashyitsi ariko yahagera agasanga ni gahunda ni hagati ntabwo ari kubikubwira ibikubwiye ntabwo wajya ntabwo nzemere kumirwe gusaza iwacu ni hagati amata nta muganga uzanye ubuki uzanirwa amata azanye ubuki tugende bageze ku nyanja ati mu izina rya Yesu mo iki ni iki ati ni inyanja twavuze amata se ukavuga ubuki kutakivuze ati nanjye yarakimishe ariko muhagarare nitinya mureba agakiza ubikere kari mubazanire uyu munsi kuko abo mureba mutazajya kwabona ukundi kundira iyo yavuze itangira ikavuga iherezo no hagati turahatambuka akakarafashije iyo yavuze itangira ikavuga iherezo no hagati turahatambuka Yosefu birangira agiye muri gereza afite nza ariko Imana ijyana nawe Bibiliya ngo akigerayo agira umugisha ku muyobozi wa gereza diregiteri jenerali wa gereza amurindisha imbohe zose kabiri imirimo yakorwaga aho ngaho Yosefu niwe wari ukuriye ibyakorwaga aho ngaho kandi muri ibyo byose ntacyo shebuja yamugenzuragaho umvaga kandi Bibiliya ngo muri gereza abagabo babiri bararota umwe ngo yarose ngo yikoreye ibyibo by'imitsima ngo abone ibisiga bimuririye ku mutwe kubisobanukirwa biramunanira undi marota ngo yafunguwe kuba umusutsi wa vino yaye ibwami kubisobanukirwa biramunanira Yosefu arabasobanurira abatitega amatwi mugasobanurire wewe warose wikoreye ibyibo by'imitsima ukabona ibisiga bikuririye ku mutwe tega amatwi nicyo bivuze iminsi itatu itarashira urafunguwe baguciye umutwe wewe warose usubira mu kazi bwami kuba umusutsi wa vino ibwami iminsi itatu itarashira urafunguwe usubiye mu kazi ariko mugeraje uzanyibuke uzandwanyeho nasize amahere sha kumusobanuriye nzakurwanaho hariya ndavuga rikijyana kuko mu cyiciro kimwe uramwizeza ubufasha ariko mu kanya nuhindurirwa icyiciro uravugana n'abo usanze mu rwego rwawe enjeniyeri n'umuyede ntaho bahurira niko byagenze ujya ibwami ajyayo
amugeze ibwami yibagirwa Yosefu, ariko nubwo yamwibagiwe nimuhumuriye twicaye imbere ntabwo izatwibagirwa. Yigira ibwami y'Imana, iteza umwami wa Egiputa kurota, arota ibintu bikomeye. Bibiliya avuga ngo yarose inka 7 z'umwaku, arota n'izindi nka 7 z'umushishi zibyibushye, arota amahundo 7 y'umwaku n'amahundo 7 atsitse cyangwa abyibushye. Amahundo y'umwaku amira abyibushye ahinduka iki? Imyaka. Inka z'umwaku zimiriza ibyibushye kubisobanukirwa biramunanira. Bimunaniye ahamagara abanyabwenge bo mu gihugu, na wa wundi wibagiwe Yosefu amuzanamo. Hagati narose, none ibyo narose nanabyibagiwe, nimubimbwire muvuge nicyo bisobanuye. Bibananiye umwami ati ntacyo bimaze, ni iyi gahunda babice. Uwibagiwe Yosefu yumvishe ko hajemo n'urupfu, azamura urutoki. Kuzamura urutoki, ndibutsa turi muri gereza, twangirizwa bya twaziraga, twarose inzozi turi babiri ziratunanira. Hari umwana wadusanzemo, uwo mwana niwe wasobanura izo nzozi. Aho kugira ngo dupfe, nimureke tumutumeho, nizimunanira turemera dupfe. Ayiwe turabafite, tujya dusengana habarajegeye. Imana yabahindurira amateka ntibagaruka ahangaha, ariko bya dayimoni byabahondagura. Yaba mushumba we, yaba pasito, yaba diako, nimudusengere, abazimu baducanze. Niko ibyiza mureke tubisangire, n'ibibi nibiza tubisangire, kandi aho ngaho no comment no kuri kw'Imana. Ababyumva haleluya. Bibiliya avuga ngo Yosefu imbohe barangije baramwogoshesha, bamwambika neza, yitaba umwami. Umwami amubaza ngo ni wowe bambwiye ubasha gusobanura inzozi narose? Mu bintu byarangaga Yosefu yariyoroshyaga, aravuga ngo gusobanura si ukwanjye, ni ukwiriya, ni ukw'Imana. Utagombye no kubimbwira. Warose inka 7 z'umwaku, rota n'izindi nka 7 zibyibushye, urota amahundo 7 y'umwaku n'amahundo 7 atsitse. Inka z'umwaku zimiriza ibyibushye zikomeza kuba imyaku, amahundo y'umwaka amira byibushye akomeza kuba imyaku. Tega amatwi mbere icyo bisobanuye. Hari ibihe 7 bije by'uburumbuke by'ubukungu, hakazaza n'ibindi bihe 7 by'inzara. Mu bihe by'uburumbuke igihugu cyejeje, shaka umuntu w'umuhanga w'umunyabwenge ndetse wanabyize, yubakisha ibigega, ahunikisha imyaka kuri za depo. Inzara nizaza izasanga igihugu kimeze neza. Umwami akebuka ibyegera, aravuga ngo twakura he umuntu nk'uyu uri mu mwuka w'Imana? Ndafashijwe bagabo, haleluya. Twakura he umuntu nk'uyu uri mu mwuka w'Imana? Umva kwa mama wo bonse rimwe witwa Benjamin, avuga ataka ntago mukajyana, ndagasigarana kandi ntabwo nkasiga mu mahoro, ndakababaza. Bibiliya avuga ngo aragafata akabohera imbere yabo, gatuza karirega, asunikira muri gereza, ategeka bajya kubadahira ati nimubahe, nayo baje guhahisha mugende muyashyira mu mifuko yabo. Barangije barikorera baragenda, bageze hirya barabwirana bati ibi bitubayeho ni amaraso ya murumuna wacu. Bibiliya iravuga ngo umuntu uri w'amaraso yoyishe azaba ikivume, abigicamuke, abicyohe, abinzererezi yo mu butayu. Niko Bibiliya ivuga. Akandi gatabo nasomye kavuga amateka Yosefu, ko kavuga ko ngo bamaze kugenda yinjiye muri gereza, aho yafungiye petit frere we Benja. Havuga ati Benja, ninjye Yosefu sha, nanze gusigana bene data, sigana mwene mama, uwo twose rimwe. Bya bindi Imana yambwiye byarasohoye sha. Ahubwo va muri gereza, va muri iyo mibabaro, ngwino ugiye ku masezerano. Bene wacu bazagaruke na papa, bazasanga ibintu byarasobanutse, amuvana muri gereza. Bibiliya avuga ngo bageze iwabo mu Isirayeli kwa Yakobo, arabaza ngo ko mwagiye mwuzuye, umuhererezi ari hehe? Abati muze shima Imana, no kuba natwe tureba shima Imana. Uzi umugabo dusanzayo, uzi kuntu yarebaga ahindagura amajisho, yatwisaba amatasi, twisobanuye ibyuya byabaye ibyuya. None araturetse turaje, aravuga ngo asiganye ka gahungu kawe gatoya, aravuze ngo azakarekura. Nawe nabarebeka n'abagore bawe bose twagiyeyo. Bibiliya avuga ngo Yakobo araturikararira,
aravuga ngo yosefu yarapfuye n'umuhererezi wanjye benjamin arapfuye, nzarinda njya mu nda y'isi nkibuka abana banjye. Nubwo muze harira abana agatima karacya. Haleluya. Iyo kagitera biba bigishoboka. Bw'igifiyeri bagabo ufite niyo mwikofi nta cyaba kirimo ariko kakaba gatera sha, numva nkomeye. Haleluya. Numva nkomeye. Umva muze hararira, nyuma yo kurira inzara iraza. Ati yewe ati singiye kwicwa n'amarira, nimunyihere ibiryo nirire. Bantu munyumvishije, Imana ibandindira inzara. Nyuma yo kurya byarashize. Tuvuka kera twarahingaga tugahunika mu mirima, none ubu ngubu n'uwezi ibiro jana arara biryamye iruhande ngo batabyiba. Bijya bishira. Inzara imuri yafata abahungu bati musubireyo. Ati naho tujya muze tugusise, kereka nawe tujyanye. Umusaza ati ni murorere ko ari mwe nagiriraga se, yabagiriraga se yaragiyeyo, si wowe bagiye ahantu wari wasigaye yicaye aho ngaho. Ariko muzehe inzara imurembeje cyane, nzi ko abasaza badasonza, none nanjye sigaye sonza mbere y'abahungu banjye. Inzara imukubise, taho kwicwa n'inzara nzicwa n'iyi gahunda, ahubwo ndajya imbere. Muzehe yagiye imbere, bamanuka ari abantu 70, umuryango wa Yakobo niwe wagiye muri Egiputa. Bagezeyo Yosefu arabamenya, ariko ntabwo bamumenye. Ariherera tena, arapfukama ashima Imana. Agipfukama Bibiliya avuga ngo araza yitegereza Robeni. Amaso yabo ntabwo aramumenya. Yitegereza Robeni wamurokoye, wamutabaye. Imana iguha umugisha wabyumvishije. Arangije aramuhobera, ukamuhobeye arimo aramushimira ko yatumye batamuhwanya. Nawe ujye ushimira uwakugiriye neza. Nuwakwishyura ishuri uzamushimire, nuwaguhaye ikayi uzamushimire, nuwakwishyura mituweli uzamushimire. Usibye n'ibyo nuwakurokoye cyagiye uzamushimire. Kandi mubyibuke, hari igihe twabonye Robeni, njye ndabyumva neza, hari igihe twabonye Robeni aduhagararaho, none karacyatera. Nabonye Robeni njyewe nubwo mutabyumva, abana bacu twabonye Robeni aduhagararaho. Haleluya. None karacyatera. Bibavuga ngo akimuhobera, Yosefu yegamiza umusaya kwa Robeni amuririraho. Amaze kumuririraho yitegereza bene se, avuga ati bene da, ni njye Yosefu, nubwo mwanyishe sinapfuye, karacyatera. Kandi mwe kwicira imanza, mwe kwigirira nabi. Ibintu Imana yambwiye kugira ngo bizasohore byagomba guca muri izi nzira. Uwo mwanya tuduruwa papa we n'abakuru be na Rebeka bose baramanuka cinya urinzi hasi bikubita imbere yande ya Yosefu. Bakira aho hasi, Bibiliya avuga ngo Yakobo arahaguruka. Yakobo ahobera umwana we, avuga ati Yosefu, bambwiye ko wapfuye. Yosefu ati karacyatera papa, ko banyetse ikanzu yose nkasanga ari yawe kandi yuzuye amaraso. Ati papa, babazi ihene ndeba, papa yari amaso y'ihene. Karacyatera. Ibintu Imana yambwiye byarasohoye. Ubu ngubu nta wavana ikirenge aha ntabyemeye, kandi namwe ntimusubirayo. Hari umusozi natoranije muri iki gihugu, umusozi wera, umusozi urumbuka. Ni muturi Gosheni. Bibiliya avuga ngo baturi Gosheni. Imana ibahera umugisha i Gosheni, ibagwiriza i Gosheni, ibazamurira ahantu bita i Gosheni. Ijambo twasomye rya kabiri tena twavanyemo intego ryavuze ngo nidushimire Imana ibintu by'imbaraga. Ntabwo ari ibintu bya hobyo, ni ibintu by'imbaraga. Noneho ngeze ahantu mu nyikiza cyane, dushimira Imana ibintu by'imbaraga. Wowe wireba iby'Imana itarakora, wireba ko kawunga yashize ariko agatima karatera, wireba ngo umuceri washize agatima karatera humura, wireba ngo warize uburakazi agatima karacyatera. Shimira Imana ibintu by'imbaraga. Ni ibintu by'imbaraga. Ndabona umuntu utabyumva ariko urabyumva. Hari ibintu by'imbaraga Imana yakoze, hari ibiba byaragukenyuye, hari ibiba byaraguhwanije. Imana iguhagararaho, Imana yakwimana, Imana iguhagararaho. Iravuze ngo byibuke ibyo nagukoreye. Ushimira ibintu by'imbaraga.
bantu bakuru nimubyibuke, hari ibintu by'imbaraga Imana yakoze. Imana iduhagaraho igira neza, turayishimiye. Imana nishimwe, ntabwo twayikamira mu kitoze. Imana ishimwe, hari ibintu by'imbaraga Imana yakoze, hari ibintu by'imbaraga. Bantu banyumvishije, haleluya. Hari ibintu by'imbaraga, hari ibintu by'imbaraga, hari ibintu by'imbaraga. Niko Dawidi yanditse avuga ngo iyaba Uwiteka atari bo bari mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri, isuri batembye ku bugingo bwacu, amazi yinjije baraturenge rwose. Uwiteka himbazwe, karacyatera. Icyo yari ashatse kuvuga, Uwiteka himbazwe utaradutanze ngo tumuhigo w'amenyo y'abanzi bacu. Turashimira Imana, karacyatera. Iravuze ngo shimira ibintu nagukoreye, shimira ibintu nagukoreye. Subiza amaso inyuma urebe ibintu by'imbaraga Imana yakoze. Birahari ntago bihari? Hari ibintu by'imbaraga. Iravuze ngo nshimira ibintu by'imbaraga. Iravuze ngo nshimira. Subiza amaso inyuma. Dawidi aravuga ngo nibutse iminsi ya kera, yibuka ari mu ishyamba, abo bavukana kwa se bameze neza, wari mu ishyamba ari mu ntare n'idubu. Areba ukuntu yaraciwe aba mu ishyamba, arebye ukuntu aganje, arebye ukuntu ari umwami wa Isiraheli, aravuga ngo nibutse iby'iminsi ya kera, nkuramburiye amaboko. Subiza amaso inyuma. Wewe wireba ku bibazo ufite, wireba ku bigeragezo ufite, subiza amaso inyuma. Kuki agatima gatera? Kuki kari ugutera? Kuki agatima kanjye kari ugutera? Kuki akawe kari ugutera? Bibiliya avuga ngo icyatumye ngusiga ikireti ni ukugira ngo utunganye ibintu byasigaye bidatunganye. Mu yandi magambo, buriya Imana ibiturokoreye kugira ngo tuyibere amaronko, twe kuzayibera ibirumbo. Agakumva n'umuhanga, Imana ibiturokoye ngo tuyibere amaronko, twe kuzayibera ibirumbo. Subiza amaso inyuma. Hari ahantu mperutse bita Bugesera za Nyagihunika, nasanze korari yaho izi kubyina cyane, izi kubyina kabisa. Barabyinye mushumba, njye sinzi kubyina kubera amaguru yanjye harimo ibintu byinshi, ariko barabyinye mina kwambira. Barabyinye bakajya banabyina bigira baca kwa kundi bazenguruka, ya ndabyitegereza, ndabate nubwo ntazi kubyina ndabireba tu, ariko barabyinye no kuri kw'Imana. Habyinye korasi hano banza mutayizi, ntago muyizi, ariko barabyinye. Ngiye kwibabwira byabagiye kurepeta, ariko barabyinye no kuri kw'Imana. Ariko reka mbakopese, barabyinye ngo warahabaye Mana we warahaba. Murayizi se? Nenzi ko aragashanzanye none yabaye wogejwe. Ariko se koko mbabazi, yarahabaye cyangwa ni siyasa? Wenda kumvishije yarahabaye. Nimushaka munyikize kagitererega, nimushaka mujya mukiza kagitera, apana kwirwa muri ibi ngibi, mujya mwikiriza agatima kagitera. Yarahabaye. Bivuze ngo yitaba tuba twaracenyu, none agatima karacyatera we. Twarayibonye bana bacu, twabonye Imana, twarayibonye no kuri kw'Imana. Bamwe mubifite mu mateka, ariko twe twabibayemo live. None agatima karacyatera. Hari ibintu by'imbaraga Imana yakoze, hari ibintu by'imbaraga, hari ibintu by'imbaraga. Subiza amaso inyuma urebe ibintu Imana agiye gutambutsamo. Subiza amaso inyuma, impfu ziteye ubwoba. Subiza amaso inyuma urebe zamanuka. Subiza amaso inyuma urebe yamarozi. Subiza amaso inyuma urebe ibiza. Subiza amaso inyuma urebe inkongi z'imiriro. Subiza amaso inyuma imbunda ziturika, imihoro ari imihoro. None agatima karacyatera, karacyatera. Niyo yabikoze. Haleluya. Banyakigali, haleluya. No kuba muri uyu mujyi ni ibintu by'imbaraga. Kw'Imana njye mbe agaciro, njye ntuyijari. Njye ntuyijari ku bantu bahazi za Gihogwe hariya, niho ntuye. No kwa matuye we, njye ni ibintu by'imbaraga. Ndabona mutabyumva. None mwese niko muvuka ngaho. Hano ushobora usanga abantu bave za Cyangugu, za Nyakabwende, za Nzaha, za Nyakarenze, epfo yongiyo aho bita mu Gishoma, epfo yongiyo za Mibirizi, handi Byodo naririmba aho bita ku Gisagara, na za Nyenje, epfo yongiyo Imana bavanayo. Abavuye za Shanyi na za Shagasha na za Ntuza hose, za Imukoma kwa Rodiya aho bita mu Gisakura, Imana igenda ibavanayo. Za Ruhombo Imana ibavanayo, za Karengera n'Ikinyinya. Ibyo ni ibintu by'imbaraga. Haleluya. Abandi bagumishayo atari uko ibanga. Mbibutse ko no kwa turi i Kigali ntabwo ari ijuru, ni ukugira ngo ntimuzirarire, ntimuzane mbese nimuzajye ibintu byinshi. Nabira bakunda basigayeyo,
abashaka usanga bavuye ku Gikongoro, za Kitabi, za Gasarenda, za Kibyagira, za Murambi, za Murico, za Nyarusiga, za Kaduha, za hiyo ngiyo, aho bita mu Ruramba, aho bita za Mata na za Temata, hiyo ngiyo Imana ibavanayo. Abandi basigayo atari uko ibanga, muramenye ntimuzibagirwe. Hano babona amabave za Butare, za Mbazi, za Rwaca, za Mutundamayaga, za Kazenga, za Gishamvu, za Muyogoro, za Butatsinda bwa Kigoma, za Mara, za Kibika, za Gishube, pfiyo ngiyo za Butatsinda bwa Kigoma ibavanayo, abandi bagumishayo. Muzibagirwe cyangwa mukabyumva, ibi bintu birahenze cyangwa mukabyumva. Wabona abantu bava ku Kibuye, Inyange, Rwamiceri, za Kivumu, za Bwishyura, za Rubengera, za Musongati, za Kivumu, hiyo ngiyo za Imana ibavanayo, abandi bagumishayo. Ntimuzibagirwe. Ya haleluya. Hano babonamo abantu bavuye za Gisenyi, za Kibirira, za Satiski, za Ramba, za Rwerere, za Mutura, za Kayove, za Kanama, za Giciye, za Cyanzarwe, hiyo ngiyo mwarajegeye ibageze Kinyinya, muri Gasabo, mu City, muramenye ntimuzibagirwe. Ibintu by'imbaraga. Hano babonamo bavuye mu Ruhengeri, za Nyamutera, za Nkuri, za Cyabingo, mu Gataraga, za Nganda, za Kidomu, za Butaro, za Kivuruga, za Patinasi bavanayo, za Nyarutogo, abandi bagumishayo. Ntimuzibagirwe. Aha ngaha wabonamo bavuye za Kivuye, za Giti, za Gikoro, za Cyungo, za Kajyayo, hiyo ngiyo za Kinihira ibavanayo, abandi bagumishayo. Muramenye ntimuzibagirwe. Babona bavuye mu Mutara, Imatimba, Karangazi, Rwemasha, za Muhura, za Kiziguro, hiyo ngiyo mwarajegeye ibavanayo, ibatoje Kinyinya. Ntimuzibagirwe. Ngaha babona bavuye za Bugesera, za Mayange, za Ntarama, za Mbyo, za Nyagihumika, za Kanzenze, za Kabukuba, epfo ngiyo ibavanayo. Wabona bavuye za Gitarama, za Ndiza, za Nyabikenke, za Kiyumba, za Ngaru, za Bigezi ibiri, za Taba, hiyo ngiyo mwarajegeye, za Kiyumba ibava, za Buringa, za Ndusu ibava. Ntimuzibagirwe. Mwambara ibitenge bya Musazi, Mana ivana hiyo myako, izana Sosofone, Gisire, Yari, Java, Superi, Wagisi, Iriba ya Borodero, Koronero, Ibubu, Ibaze, Mwerishe, Mwetacomeka, Shinjagira, Barireni, Kwenkokoshi, Nemegirivani, Guhamarinete, nta kibani takoze. Iravuze ngo ibuka ibintu by'imbaraga nagukoreye, nurangiza unshimire. Ibintu byitwa imbaraga byaho byo ni ibintu by'imbaraga. Ababyumva haleluya. Abamama muri maternity, ambulance kujyanye, uri imbere ya dogiteri ati ndebera dogiteri, ugeze kuri 1, kuri 2, kuri 3, kuri 4, kuri 5, kuri 6, kuri 7, dogiteri nunyiza nzakorera Imana dogiteri, nzakorera Imana dogiteri, nzajya no nibature dogiteri, nzatanga amaturo, nzatanga n'icyacumi dogiteri, nzakorera Imana dogiteri, nzaguha n'inka. Niko amagambo mwavugiye mu maso ya dogiteri, wikubika umutwe reba amagambo avugiye mu maso ya dogiteri. Urabwira dogiteri kuzajya muri nibature, mu byo dogiteri yize harimo nibature. Urabwira dogiteri kuzamuha inka wamubwiye warayimuhaye. Tega amatwi mama, iseta wari kugwaho niho Imana yahagaze irakurokora. Iseta wari kugwaho niho Imana yahagaze irakurokora. Tega amatwi, hari abakurusha kubwiza baguye hariya, hari abagore b'amataya ageze iriya baguye hariya, hari abagore bari bafite kontake baguye hariya, hari abagore badedwanaga ibintu hanze bagwira hariya, hari abagore babaga muri etaje barapfa, hari abagore bajyaga kadasiteri barapfa, hari abagore bambaraga iriba ryitwa babera barapfa, hari abagore bavugaga Icyongereza n'Igifaransa baracanyuka. Ariko utazi no kwandika na pya, wagiye yuvayo agatima karacyatera. Ibuka ibintu by'imbaraga, ibintu Imana yakoze biguteye gushimira Imana, ibintu by'imbaraga. Ibuka abo ntabwo uzashaka ngo niyo washaka ntabwo wabyara ngo zashizemo, ntabwo zishiramo. Umuswa bavuga ngo bataseme batacoka, yarazigobotoye n'uwo mugashyekera yazigobotoye muhaye batatu. Ibuka ibintu Imana ikoze. None witwa mama Keve, witwa mama Repose, witwa mama Ganza, witwa mama Alliance, nta kimana itakoze. Ibuka ibintu by'imbaraga Imana ikoze. Ibuka ibintu by'imbaraga, ibuka bwa burozi Imana gukijije, ibuka bya bitegano Imana gukijije, ibuka bya bisazi Imana yakurokoye. Abandi batoragwa amashashi barasaze, ariko Imana iguhagararaho. Ibuka ibintu by'imbaraga, hari ibintu by'imbaraga Imana yakoze, ntabwo twayikamira mu kitoze. Hari ibintu by'imbaraga. Subiza amaso inyuma, subiza amaso inyuma. Mwabagabo mwe mwambara ipantaro z'ijana, Imana iziva mwambaye neza. Hari ibintu by'imbaraga Imana yakoze. Subiza amaso inyuma, muzunguza igishirira, Imana ibivanaho. Musigaye mukana terebuteri. Hari ibintu by'imbaraga Imana yakoze. Nimushimire Imana, mwibuke mwisasira ibijagari, mukiyorose ikirago. Imana ivanaho iyo myako, izana Rwanda fomo na Furi fomo na Dodoma. Nimuhumure, hari ibintu Imana yakoze, ntabwo twayikamira mu kitoze. Hari ibintu by'imbaraga. Ibuka cyagiye
no muri kovide byagucanze ujya gusubira mu ntara, Imana iguhagararaho. Hari abagiye mu ntara turabizi bagenda n'amaguru, ariko weho nta hepfo y'urugo nta haguru y'urugo, Imana iguhagararaho. Abana n'umugabo na mwese mwarariye, hari ibintu by'imbaraga Imana yakoze. Subiza amaso inyuma, subiza amaso inyuma. Muri bwa bukwe bwawe abantu bakubeshya ngo bari inyuma yawe, wakebuka ukababura. Ndashimira Imana ko itajya inyuma, ahubwo Imana ijya imbere, niyo yahabaye. Ibuka urugo rwawe mama, Imana yubatse. Abazimu bashatse kurusenya, abazimu bashaka kurusenya, none Imana irarwubatse. Imana yavuze ngo ibuka ibintu by'imbaraga Imana ikoze, bigutere gushimira Imana ibintu by'imbaraga Imana ikoze. Ijambo ryiza Imana iduhaze, njyewe namwe mu izina rya Yesu Kristo Umwami n'Umukiza, amen. Tuombemo. Nibara y'Imana nimuyakome kaji, mujya muyakoma kagitera no kuri kw'Imana, mujya muyakoma kagitera. Usenge, usenge. Imana itwibukije ibintu yadukoreye, itwibukije ahantu yadutambukije, iratwibukije, itwibukije impfu ziteye ubwoba. Hari izo twabonesheje amaso, agatima karacyatera. Baza umutima wawe ati kuki ndiho, kuki ndiho, kuki bagabo ndiho, kuki weho uriho. Ni ukugira ngo twibere amaronko, twibere amaronko, twibere amaronko. Stand up, tuombemo. Senge, senge, senge. Tugiye kubwira umushumba w'itorero adusengera Imana, ayitubwire ngo naho twagize amanota mabi, naho twagize sheke, ibyo twagomba kuba twarakoze twaba tutarabikoze, aho twagize intege nke mu murimo wayo, ayitubwire ngo ongera utubabarire, ongera utwambike imbaraga. Namara gusenga ndababwira ikindi dusengera.